Turabasuhuje mwese, tubaha ikaze muri igice cya kabiri cy'iki kiganiro, aho abatumirwa basubiza ikibazo cy'umwe mu bakurikira gahunda zacu wabajije, aho impinduramatwara nshyigeze kubayiharanira. Turi kumwe na Madame Nadine Kasinge, ni Presidente w'ishyaka Ishema. Turi kumwe na Visi Perezida wa FDI Inkingi, ni Dr. Emmanuel Mwiseneza. Muri iki kiganiro hanarimo Dr. Etienne Ndagijimana, akaba ari umwe mu bimena mu runana nyarwanda ruharanira impinduka, Arc Alliance Rwandaise pour le Changement. Muri iki kiganiro hanari Padiri Thomas Nahimana, niwe muyobozi mukuru wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro. Mwese murisanga. Twatumiye abantu batandukanye kuko hari n'amashyaka atandukanye menshi. Hari ababashije kuboneka uyu munsi, hari abagize gahunda nyinshi zibagoye, bambwira ko bazaboneka ikindi gihe. Ariko Padiri Thomas Nahimana twatumiye nk'umuyobozi wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro, abashije kwigobotora gahunda yari arimo. Turamushimira. Reka tubanze tugusuhuze. Karibu Padi, uraho urakomeye. Mukomere mukomere, ndabasuhuza mwese, ndasuhuza Dr. Etienne. Ni ubwa mbere mubonye mu kiganiro, ni ubwa mbere tugihuriyemo, ndetse yewe namwise neza, ariko ni amahirwe kuba duhuye. Madamu Nadine Kasingye we ni umuyobozi w'ishyaka ryacu, we nawe ndamusuhuza. Nawe rero Jean Claude, nifuza kuza rwose mu ntangiriro, ariko twari dufite ikiganiro cy'Igifaransa cyo kuvuga kuri bariya basore bamaze iminsi bafungwa. Ntabwo nari kukigobotora, nabuze uko mbigenza n'ubundi, ariko nahombye, ariko ubwo nzacyumva nyuma iby'abandi bavuze, ariko nanjye ndaje. Mbere yuko rero tuza kuguha ijambo, mu batumirwa dufite hari abasa n'abigobotoye gato imirimo ariko bagomba gusubira kuko igihe cyabashiranye. Ndagira ngo mbere yuko twumva Madamu Nadine Kasinge uko yakora umwanzuro w'ibyo yatubwiye ndetse na Dr. Emmanuel Mwiseneza, tubanze tunyuzemo andi masegonda atarenga 30 kugira ngo twongere tunaga akajisho kuri ba bantu twavuga badasanzwe imbere mu gihugu batinyutse kuvuga icyo umutimanama wabo ubabwira. Kaje guhakwa ningira buheri simuri ubwonko mu gifu zigira victimes z'amateka inkota zakumburiye inuma. Ariya namwe mu mafoto menshi kuko Abanyarwanda tubona nk'abatinyutse kuvuga icyo umutimanama wabo ubabwira kuvuga kandi babona gifite ireme ni benshi. Bariya tunyujijeho ni bamwe muri bo kuko buri wese mu bo tubonye afite icyo ahamagaza mu mutima w'Abanyarwanda. Impamvu yabyo rero tubanyujijeho mu kiganiro nk'iki ni ukubera iki? Ni uko umwe mu badukurikira nyine yarabajije ati ko tumaze imyaka n'imyaka twumva abantu bavuga ko bagamije impinduka, iyo mpinduka igeze he? Nicyo kibazo twabahamagarije uyu munsi. Nta bindi bibazo byinshi uyu munsi tubaza nk'uko abantu babimenyereye, ahubwo ni ukugira ngo uwabajije abe yasubizwa. Mu kanya Padiri Thomas Nahimana aravuze ati Madamu Nadine Kasinge tunahuriye, ati ni umuyobozi niwe perezidanti wacu mu ishyaka, ariko hari icyo tubona mu baharanira impinduka. Buri wese ashobora kuzana ku ruhande rwe nubwo hari ikintu bahuriyeho. Niyo mpamvu nko muri iki kiganiro twumva buri wese ashobora kuba yasubiza ku buryo bwe kiriya kibazo. Nigeze kuvuga ko nka Madamu Nadine Kasinge umwaka w'2024 hari icyo uhamagaza cyane mu mutwe we nk'umuntu watoranyijwe
kuzajya muri aya matora none ukaba wumva padiri buri mu mwanya nawe araza kutubwira uko yasubiza nk'uhagarariye ya guverinoma y'u Rwanda ifite icyo mu bungiro uko yasubiza kira kibazo none madame Nadine Kasimbi niki wumva rero waba usigaranye ku mutima ariko gifasha wabajije kira kibazo kumva yanyurwa byukuri nari nish na numvaga nakomeza kuganira ariko amasaha ari kumbana ari kunsatira hari utundi tuntu ngomba gukora reka rero mfata akanya wenda soze mu gusoza ntabwo ikigamijwe ari ukunyura wabajije ikibazo ahubwo ikigamijwe kuri njyewe ni ukubwira umuntu uko ibintu bimeze uko tubitwaye uko tubibayemo nkamubwira ko urugamba turiho ntago ducika intege nkamubwira ko igihe cyose ubutegetsi buyoboye nabi kandi bukafunga amatwi buri programme n'uzi uko wabyita buri setting yo guhinduka ntago ushobora kugumaho ibyo ni kamere muntu ni mu gihe cyose niko byabaye byamye bimeze icyo twebwe turi hano njyewe ninjira muri politike nari nzi ko ubwo butegetsi bwanze bukunze buzahinduka kuko ni ubutegetsi budashobora kuramba urebye n'uburyo bategetse abanyagihugu kuko abanyagihugu byanze bikunze nibo bene igihugu nyine nibo banyira igihugu iyo utabaneje cyangwa utabahaye agahenge aho byanze bikunze hari aho bagushyira ubwo rero icyo umunyapolitike icyo twakomeze gukora ni ukuvuga ngo ese ubwo butegetsi bwahinduka bute ku butegetsi bwahinduka mu neza bugahinduka abanyarwanda bari ntabwo bafite ni certaine conscience barakoze urugendo mu mitwe yabo cyane cyane ku bibazo bibugarije nicyo kintu gikomeye umunyapolitike agomba niyo devoir y'umunyapolitike kuba buzahinduka bwo nk'ubutegetsi butaganira ubutegetsi bufunga amatwi ubutegetsi budashaka kugira ikintu na kimwe bwumva bakanangira bagashaka kwikorera ibyabo uko babitekereza nk'aho abandi banyagihugu ari bakabagira indorerezi ibyo ni ibisanzwe buzahinduka kandi buzahinduka vuba ikibazo ni gute abanyarwanda icyo twe tubereyeho ni ukugira ngo habeho urwo rugendo nicyo nava conscience imyumvire igahinduka natwe tugahinduka mu mitwe natwe dukeneye guhinduka kuko niba ubutegetsi bukiri hariya nuko abanyarwanda nabo batagiye bahinduka ariko muri iyi maje umaze kutwereka utweretse ko njye nk'umubyeyi u Rwanda rwabyaye intwari twweretse ko u Rwanda rwabye marigre imyumvire yacu imico yacu ifite ishobora kuba ari myiza ahantu hamwe ikaba imyiza ukundi kuntu ariko hari abantu ntago dukeneye ko ndabizi ko bibabaje hari abantu bari bakubitwa hari abantu babazwe uburenganzira bwo ariko bakanga bakabikora ntago dukeneye intwari z'abanyamahanga za Martin Luther King ntago dukeneye ba Mandela ntabwo turabifitiye twarababyaye igihugu cyacu cyerekanye ko kibyayemo abantu b'intwari kandi bemeye kwitangira abandi ibyo ni ibintu rwose byo twitwa ishema ry'u Rwanda byo kuvuga nyine dufite ishema ntabwo ari uko kababaro kabo ahubwo ishema dufite ni ubutwari bwabo ahantu hakomeye ibyo bintu ni byo abantu bagombye gufata bakabigira ibyabo bakabyumvamo kandi bakabikurikiza kuko kubura intwari kubura navuga example ni nabyo ni ikibazo gikomeye twe turazifite hariya zirahari ndeba amashusho amarira bameze nk'ari kugwa ariko nkiyumvamo ikintu nyine cya orgueil nkumva ko dufite aho tujya kandi aho tujya ni heza kuba bariya bari hariya bari kubabara nibo bazatwibutsa igihe ibintu byahindutse ko ibintu byari bikomeye ko tutagomba gusubira hariya ko tutagomba gucuza abantu wenda ni nabo dukeneye ni intwari dukeneye wenda nta ntwari tugeze tugira ntabwo twagiye tubona abantu bitangira abandi bitavuze ko akababaro kabo uko babayeho buri munsi bakubitwa babuzwa uburenganzira bwabo bitaba birababaje cyane ariko wenda ni priape kugira ngo wenda tugire aho hantu rero icyo nasorezaho navuga nti Munyarwanda munyarwanda wabajije icyo kibazo ni byiza ni umukoro mwiza wakoze kuduha aka kanya ko kugira ngo tubiganireho ariko ndakwibutsa ko ubutegetsi ubutegeka nabi burimo guhinduka uzahinduka kubera ingaruka z'ibibi bwakoze mu twikwamye tubivuga igihe cyose igihe cyo guhinduka kiri hafi ahubwo abantu batangire batekereze
buzahinduka gute FPR nayo nyihaye umukoro yo kuvuga iti ubutegetsi muracyabo ufite mu ntoki nubwo bwa nubwo bwa ari iki kararishyushye muracyabo ufite mu ntoki ariko byanze bikunze namwe nimuhumuke mubone ko ibintu bigomba guhinduka ko mudakomeza mudashobora kugomeza gutegeka muri iyo nzira mudashobora gukomeza gutegeka mukoresheje izo ngufu uko izo ngufu uyo ureza gatuza ukarega gatuza ntihagira igihinduka ko nta kindi gishobora guhinduka kuba abantu baresista ku butegetsi bubi ni kamere muntu ntabwo ari ibintu bidasanzwe iyo kamere muntu izahora abantu bazahora bakuresistaho ako gatuza ureze kazagira uzagera utagangara FPR rero igiye gutagangara kubera ko ubukungu bugenda nabi abantu bakomeje kwicwa n'inzara ifite ibibazo byinshi cyane kuri image yayo yashyizemo ingufu nyinshi kugira ngo image yayo ariko image yayo nayo iri kugenda isubira inyuma amafaranga ya depansije kugira ngo yubake ibyo bintu byose ubu ngubu yabaye imyenda igenda iremerera igatagangara abaturage nabo baratagangaye inzara ibamereye nabi ni ukuvuga ngo FPR uracyafite ubutegetsi ubu ngubu nubwo bwose ari ikirayi gishyushye ariko kugira ngo ibintu bihinduke neza uracyafite uruhare mu kuba wagira ikintu ukora ubutegetsi bugahinduka mu neza abantu bakagana yo gukomeza kurega gatuza aho niho rero ndangije mvuga nti impinduka iri mu nzira ahubwo twebwe twarahindutse mu myumvire FPR nihinduke nayo abantu barebe icyiza kijya imbere bareke gukomeza gutsimbarara ku bintu kandi babona ko ibyo bintu ari ibintu bijyana igihugu ahantu habi murakoze Ya urakoze cyane Madame Nadine Kasinge presidente w'ishyaka ishema wabigarutseho yuko munafite gahunda yo kujya guhatanira umwanya wa perezida wa Repubulika mu mwaka 2024 ako na gace k'igisubizo cy'uwabajije aho iyo mpinduka igeze ni ukuvuga ko muri muri urwo rugendo nicyo ngicyo ngira ngo bishatse kuvuga hanyuma ukawerekanye yuko n'ubutegetsi ubwo iyo bukora nabi nk'uko wabyerekanye buba buri kurunduka nuko nguko abatavuga rumwe nabwo mubivuga wakoze cyane rero tuzi ko ufite indi mirimo myinshi ugiyemo turagushimira cyane ko witabiriye kino kiganiro nkuko iyo duguhamagaye utajyuzu yaza ahubwo wigomwa umwanya nk'uyu tuzongera tuguhamagare mu bihe biri imbere twumva urwo rugendo ko mwarutangiye mugana I Kigali mugana mu rwatubyaye twese wakoze cyane rero ibihe byiza n'abawe bose mbere yuko tuza kumva Padiri Thomas Nahimana undi mutumirwa ugiye kujya mu zindi nshingano ni Dr. Emmanuel Mwiseneza nawe muri make urumva ushaka gukora umwanzuro mbere yuko ujya kuri izo nshingano murakoze nagira ngo nyine kubera ko nanjye mfite imirimo mpamagariwe nari nabaye nkigoma gato kugira ngo nikomeze ariko sinagenda nkagize icyo mvuga ku cyumwa gisa n'umwanzuro mvuge reka ntangire kuri ariya mafoto batweretse ariya mafoto arimo abantu bari mu nyururu hakabamo n'abantu bishwe navuga ko bari abantu bose ari ibitambo bya demokarasi umuntu urebye mbese navuga yenda ntabonyemo watangiye kuba igitambo cya demokarasi n'uwo witwa Kaga Rwisereka wari muri Green Party niwe muntu baciye umutwe rwose hari hafi y'Ubutare bamurota uruha niba ari mu Irango niba sinibuka neza ariko umutwe uri hariya gihimba kihari hari abandi bantu babaye ibitambo ishyaka ryanjye FDI ryatanze en lourd tribut twapfurije abantu benshi hari Boniface waburi birengera ariko dukeka ko ashobora kuba yarishwe Anselme Mutuyimana bamwerekanye hari Iragena Illumine hari n'abandi benshi hari abafunzwe barafungurwa abongeye gufungwa donc liste ni ndende mu bakiriho rero babuzwa uburenganzira yenda nakongera gutashyizemo na wagombye kuba muri Ingabire Victoire kukurebye n'abariya bose sinatinya kuba ko reba batinyuye kuko niwe muntu wa mbere watinyutse kubwira inkotanyi ku butaka bwazo ati nyamara hari abandi bantu bishwe b'abahutu nabo twifuza ko
igihe twibuka abatutsi bishwe n'abahutu batakwibagira icyo kintu muzi ko cyabakorogoshoye cyane ari nacyo cyamuteje ibibazo byose yagize ariko muri kuravenoma ya FPR nkeka ko ari umuntu wa mbere wabibabwiye amaso ku yandi ari mu Rwanda kubivugira hanze abantu barabivugaga ariko mu Rwanda kugira ngo bivugire I Kigali ari mu bantu ba mbere babivuze kandi kikaba ari ikintu gikomeye cyaje no kwigaragaza nk'uko nabuze bivuga muri iyo raporo mapingi yerekana ubwicanyi FPR Inkotanyi yakoreye abanyarwanda bo kuko abahutu bavuga ko bishobora no kwitwa jenoside haramutse habaye urukiko rukurikirana ariko iriya ni langage diplomatike n'ubundi baba barangije kubivuga kandi twebwe FPR muri turabyemera ko jenoside yakorewe abahutu nayo yabaye nk'uko yakorewe abatutsi yabaye ubwo rero navugaga ngereranije n'ariya mafoto ku kibazo rero watubajije nyamukuru icyizere naho abanyarwanda numva ariho narangiriza abanyarwanda bagomba kwigirira icyizere ubwabo kuko abanyarwanda bazibohora twebwe ubundi abanyapolitike ni nk'abantenera ashobora kugira gutoza neza ariko abakinnyi burya nibo bagomba gushyiramo ibitego cyangwa bakarinda izamu ryabo abakinnyi rero ni abaturage aha lideri politike ni comme un entraîneur arantrena agomba kwantrena neza umuentraineri mubi nawe ashobora gutsindisha ikipe ariko bon politicien adafite abantu bamukurikira bamujya inyuma ngo bashyire muri gahunda ibyo yabateguriye ntibishobora kugerwaho abanyarwanda rero bazibohoza kandi icyizere kirahari ko batangiye kubyiyumvamo kubera ko nyine bariya bose batweretse bose hashize imyaka itatu iri imbere ntawari ubazi nta muntu wari uzi Rashidi nta muntu wari uzi Damange nta muntu hari benshi bariya bajeni ba cyuma bariya bajeni ba tewo bafunze ejo bundi imyaka itanu ishize nta muntu wari ubazi ariko murabona ko abantu baraza umwe bakamuca umutwe bagafunga ariko abandi ntibatinye bagakomeza abandi bakaza bishe Kizito bagira ngo birarangiye urabona haje bariya ba cyuma nubwo atari bimwe mu ntuza ariko bavuga bose mu burenganzira bw'ikiremwamuntu Rashidi baba baraje Damange baraje bafunga Damange bagira ngo wenda nta wundi uzongera gutwika bakabona Rashidi araje bagafunga Rashidi ntazaza n'abandi ni icyerekana rero ko Europe itangiye kuba mbwira maturite politike rero nyine itangiye kujya mu baturage ari nacyo twifuza ko yagera mu baturage benshi bashoboka ku buryo nibamara kumva ko bose akarengane barimo akarengane ko barakazi ko bakarimo ariko gusa babura kumva ko bashobora kukikuramo abanyapolitike rero icyo twebwe dushinzwe ni ukubereka ko karengane bashobora kukikuramo kubera ku buryo bashobora kukikuramo no kubafasha kwikuramo birumvikana ko aribo tuzafatanya aribo bazirenganura ariko tubibafashijemo nk'uko mbona entraîneur nyine wantrena ikipe ya foot akayigeza cyangwa indi kipe yose akayigeza ku ntsinzi nyayo abanyarwanda rero mugira icyizere opozisiyo yego imaze igihe imyaka irenga 27 umuntu avuga muti biratinze ariko nabisobanuye ingorane zose twagiye ducamo bihatu byari byinshi uwo duhanganye nawe nta sinzira murabona amafaranga yose yagiye ashyira muri gahunda zo kuturwanya gahunda zo kutwumviriza gahunda zo kuducamo ibice gahunda zo kubura bamwe muri twe ariko byose murabona ko bitigeze birangiza ikibazo nk'uko rero mugenzi wanjye Nadine ugiye kanya yabivuze akarengane kadahagaze ntabwo ni hahandi bakarwanya abantu bashobora gushira FPR ishobora kutwica ishobora kudufunga ishobora kutuhindura ibyaha ariko tanke akarengane kagihari abandi bazavuka bakarwanya FPR nayo icyo inama umuntu yagira ni uko yagira ikabona ko ibyirimo ntaho bizayigeza izata amafaranga y'ubusa itigihe ariko byanze bikunze akarengane kagomba guhagarara demokarasi igomba kuzagaruka mu Rwanda ubutabera bugomba kubaho abanyarwanda bagomba kuzicara bakaganira ya dialogue interhuange utumanyikuzihora twifuza igomba kuzaba kugira ngo habe ni vraie reconciliation habe ni vraie justice kuko twemera ko hari ubucamanza butabaye ku gice kimwe bwabaye ku gice kimwe ariko hari ikindi gice butabayeho ndetse n'aho bwabaye genda hose ntibagenze neza ibyo byose ni ibibazo bisaba ibisubizo politike bisaba ubutwari FPR rero nigira ubutwari yemerera ibibazo byose hakiri kare yemerera abantu baganire bajye ku meza babicoce
ibe ibaye ingabo yavuga iti waratwakoze ibi n'ibyaha twakoze nabi tubisaba imbabazi ni mu kane udukwiye abanyarwanda bakavuga bati turabihana cyangwa turebabarira niyo bikagoma guhatiriza nabyo abantu nabo bazahatiriza ariko niramuka itakaje ubwo butegetsi itagerageje gukora uburyo ya couverture reka ko ingaruka zizayibana mbi kurushaho abanyigira inama rero uko yashyirwenge ku gihe kumva ko igihe kigeze imyaka 27 iri myinshi igatuma abantu baganira abantu bakashaka ibisubizo nyabyo by'igihugu cyacu ibisubizo birambye bizatuma abanyarwanda babana mu mahoro ntihazajya umunyarwanda wongera kuzira ibitekerezo bye ubwoko bwe akarere ke ntajya umunyarwanda wongera kuzira ubutunzi bityo u Rwanda rukaganza rugatunga rugatunganya urakoze yeah, urakoze cyane Dr. Emmanuel Mwise neza uri vice president wa FDI inkingi wakoze cyane nawe kuko nzi neza ko hari imirimo yindi wari ufite inshingano zindi wari ufite byagusabye kwigomwa noneho ubungubu ukaba uzigiyemo ari nayo mpamvu tutabasha kurangiza ikiganiro nk'uko byageze kuri Madame Nadine Kasinge ariko turagushimira cyane ko wigomwa uyu munsi dutangira ikiganiro nanababwiye ko hari benshi twoherereje ubutumire bakatubwira ko nabo bafite ubushake bwo kuba baza kugira icyo bavuga ariko uyu munsi ntibyabashobokeye kubera izindi nshingano ubwo tuzareba igihe nabo bazabonekera mwakoze cyane rero rwose ababashije kuza uyu munsi ibihe byiza nabawe Dr. Emmanuel Mwise neza urakoze cyane none rero Padiri Thomas Nahimana kiriya kibazo ntabwo umuntu yabakabije avuze yuko ari ikibazo cy'ingorabahizi ikibazo cyabajijwe n'umwe mu bakurikira ibiganiro byacu avuga ati dushimishwa yaravuze ati dushimishwa no kumva ko abantu bari kuvuga impinduka kuko byatuma igihugu cy'u Rwanda kimera neza abanyarwanda bakamererwa neza bakakibanamo neza nubwo ari igitari ko ni cyiza kandi abantu duke bashobora kudusangira bakatubanama amahoro bakamererwa neza none akavuga ati iyo mpinduka abayivuga bayigeze iri hafi n'iri hafi bya habaye inzitizi zituma abantu batinyagambura badabasha gutera intambwe igana muri urwo rugendo rugana kuri iyo mpinduka ngiki kibazo cyaduhuje uyu munsi ni ikibazo cy'umwe mu badukurikira twe nta n'ikindi uyu munsi dukora uretse kubashimira ko mwaje kugira ngo mugire icyo mukivugaho ari amashusho n'amafoto twanyujijeho nayo kwibutsa hari n'abatanze ubuzima bwabo bakavuga babona ko bashobora kuzira kuvuga ukuri kudakundwa na bamwe mu banyabubasha ku buryo n'ubabajije kiriya kibazo ni mwavuga ati ese bariya bose bitanze harimo n'abafunze harimo n'abatotezwa harimo twabonye navuze yuko ari bamwe muri bo aho n'ubabajije ikibazo si nkavuga ati abo bose bakumva ko bataruhiye ubusa niyo mpinduka nabo bamenya aho igeze cyangwa banayibonye niyo mpamvu mvuga ntibanze ikibazo cy'itoroke rero Padiri Thomas Nahimana nawe ijambo ni iryawe rwose kugira ngo dusangire ijambo n'abatumirwa b'uyu munsi mbere y'uko uburasigara urisangira na Dr. Etienne Ndagijimana dushimira n'umwe mu bimena mu rugaga nyarwanda ruharanira impinduka ahke Alliance Rwandaise pour le changement. Je m'en disais pas dit. Karibu rwose. Iki kiganiro rero ubwo ngewe singijemo ngo ari gusangira ijambo n'abandi kuko ntagize amahirwe yo kumva iby'abandi bavuganye nayo ngira ni amahirwe yo kumva iby'abandi basubije hari ikintu umuntu agenda nawe atera imbere mu bitekerezo kubera n'iby'abandi bari kuvuga nyine ubwo ndameze ngo ugisubiza ngenye ariko ubwo dugiteretiye na hari wenda turaza gufatanya mbonye abandi bagiye nari kwifuza kumenya ibyo president w'ishyaka ryacu yavuze nari kwifuza kumenya ibyo mwese neza ubwo ko bari kubibona ubwo ndabivuga nanjye uko mbibona iki kibazo rero cyerekeye gupimaho impinduka tuvuga igeze nicyo kibazo cy'ingenzi mu rwego rwa politiki nicyo abantu bahora bibaza nibura biyemeje kubijyamo hari abandi babyifuza ariko babigendera kure bakajya bahora bareba nk'abari muri jumeur ati se bigeze he bimeze bite bamwe bakiyemeza kubigiramo uruhare batanagaragara ni uburenganzira bwabo kandi bakajya imbere kuko twagiye imbere ku bushake ntabwo biduhatiye
ikibazo cyo kumenya rero ngo urugendo turimo rugeze he hari ibintu byoroshye gupima ariko hakaba n'ibindi bigora ntabwo naba kujya politiki bigoye gupima ntabwo bigoye rwose gusa no kumenya kamere no kumenya kamere y'ibyo murimo nyine umucuruzi uko abona ibintu ntabwo ariko umupolisi abibona ntabwo ariko muganga abibona nyamara bashobora kuba bahuriye ku muntu umwe ariko umuntu yagiye kwa muganga muganga afite ibyo areba gusa bitareba savi ekonomike umucuruzi wenda bashobora kubyumvikanaho degoronome ashobora kuvuga ukundi aho wagiye gusaba umugeni bashobora kubona ukundi umuntu afite impande nyinshi z'ubuzima ku byerekeye politiki rero ku byerekeye politiki no kumenya ko nk'icyo kibazo kiri mu rwego rw'ibintu umuntu agomba gupima nk'ibintu byevuriwa mu kinyarwanda sinzi ukuntu umuntu yabyo bigenda bitera imbere iyo umubyeyi yasamye uyu munsi ushobora no kuvuga ko nta kiri mu nda ye nyamara byose bihari pe byose bipanze ugategereza amezi makeya ukabona ibimenyetso bimwe na bimwe tegereza 5-6 indi ikagaragaza ko ashobora kuba ari ikirimo atabasha gutandukanya neza niba ari uko yari yagahaga cyangwa se n'ubwo ari iki ugategereza amezi 9 ukabona akantu karasohotse hari agakobwa ushaka umugeni ntiyajya gushakira aho ngaho kukavutse uwo munsi nyamara byose biba bihari aba ari umugore wuzuye gusa birasaba gutegereza imyaka 2-3-5 ndi wajyayo ariko natangira kugera kuri 18 bamwe bazatangira kurungurukayo bigera abantu bajya gusaba bigakunda nyamara ni wa wundi n'ubundi ku munsi wa mbere wari uhari ariko hari abatabibona iyi mpinduka y'iwacu yenda kumera nk'ibyo ngibyo no kujya gusaba abantu bapima ngira ngo wabaje icyo kibazo ariko twese twibaza mbese byenda kugera hehe se biranoze bigeze ku ndunduro bimeze gute ibya politiki rero ngiye uko mbibona iwacu navugaga kumenya kamere y'uko ibintu biteye impinduka tuyivuga dukurikije ubutegetsi dufite ubutegetsi dufite bwa FPR ni ubutegetsi buteye ukwabwo ariko tuzi ntabwo ari ubwa mbere habayeho ubutegetsi bw'igitugu bumeze kuriya mu kinyarwanda bavuga ubw'igitugu Burundi bagira andi mazina babwita hari umunyarwanda wongeye ubona ubw'igisuti avuga ngo ni ibyo magambo abona rwose akwiye ubwo butegetsi kuko aba politiki ikintu wabitewe cyane cyane n'ubutegetsi buriho iyo uba nk'ubutegetsi bwa demokarasi bwemera ibitekerezo icyo gihe tukabitanga ukabuze ko ibitekerezo byumvikanye ukajya mu matora ukabuze ko amajwi abaturage bayaguha ashobora kumvikana bitandukanye n'igihe abo bantu ni nabyo abantu bagomba kwitondera kuko FPR yaduteze umutego ukomeye ikatubwira ko tujya mu kibuga nayo ariko ntushobora kujya mu kibuga n'abantu badakora politiki ahubwo bakora kriminalite nibyo biriya bimenyetso byose muri kutwereka by'abariya bantu bo barica ntabwo bakubwira ngo watekereje iki ngo si ibitekerezo bite ngo bamenye ku bipimo babiha agaciro bo babica abandi abapuza bo mwahoze muvuga barwiserika babakesa amajosi bariya abana bazamuka batari no gusaba ubutegetsi barabafunga ubwo rero buriya butegetsi buratugora cyane kubera ko icya mbere butugora nuko abashyira mu gaciro bose barabahunga kuko ikibuga ni très dangereux ndavuga mu gifaransa ni très dangereux ari rwanjye bandika ku mapironi yacu ngo hatari yakufa kujya mu kibuga cy'u Rwanda uhanganya na FPR ni hatari yakufa abashyize ubwenge ku gihe abavuga bati bari abantu bariyica bose bihungiye ikibuga ni nayo mpamvu abari mu kibuga iki gihe sinzi niba ari abagombaga kukibamo cyangwa se niba ari ibyihebe ariko iyo ngingo mujye muyibuka ko ubutegetsi duhanganye nabwo ari ubutegetsi butazi guha agaciro ibitekerezo by'abandi ari ubutegetsi budafunguye bushaka gukorana n'abandi ni ubutegetsi bwica niko bwatangiye bwicana n'ubu burakica ibyo ntabwo kwari gusebanya ibyo biragaragara iyo ubutegetsi bumeze gutyo rero n'abakora politiki uretse ko ibyo bireba politiki yose muri rusange no mu Burayi n'ahandi ntugire ngo hari indangagaciro umunyapolitiki asabwa twebwe mu kiliziya gatolika iyo umuntu bagiye kumushyira mu rwego rw'abatagatifu basabwa urukundo ko yagaragaje urukundo akoze ibikorwa by'urukundo ibyo ngibyo nibyo bapimiraho rwose ariko muri politiki gukunda ni byiza ariko muri politiki basaba courage basaba ubutwari no gutinyuka ubutegetsi bumeze nka buriya bukanga abantu bwica ugenda ubupimira diredo vyabwo ugenda ubupimira kuko abaturage batinyuka kuko buriya butegetsi bugizwe n'uko abaturage babutinya kandi nabwo nicyo bukora gusa kubatera ubwoba ukabatera ubwoba ukabatera ubwoba igihe cyose bakibutinya bubika umutwe ubwo butegetsi buba buzarama ikikwereka ko bwatangiye kugira ingorane niyo abantu batangiye kubutinyuka none ndibuka mu 2005-2006 na kangahe twakoraga imyigaragambyo hano mu Burayi abantu bakagenda bose wabona kamera cyangwa se umuntu uri gufotora ugahita yipfuka mu maso ukagishyira agapankarita yawe ijoro ariko wipfutse mu maso ngo batakumenya
ndibuka dutangira ibinyamakuru umunyamakuru dutangira abantu bashyiraga ho pseudonyme bose nta muntu utinyuka kwivuga rwose ngo yivuge ku binyamakuru byitwaga ntanjye kwanga igihe byitwaga mu cyarya cya kintu cyo mu biri cyaba DHR democracy and human rights yego icyo gicyo cyari intambwe deje abateye mbere yaho ari kintu cyari gihari kuri twasangira ariko ari za pseudonyme gusa nta muntu utinyuka kuvuga izina rye cyubyugenda rugenda rukurwa tuzanamo na za profete ndibuka rwose dutangira kujya tuandika tugashyiraho n'amazina yacu abantu bakumirwa ni kigali baradutelefona twashyizeho nimero za telefone hari umuntu wigeze kumva ngo uziko wa muko wa muntu ariwe mbegamwa ngo neza ngo arivuze ngo ndamwumve akumva ari igitangaza ko nashyizeho nimero kwa tutaratangira no gushyira amafoto ukeye dushyiraho n'amafoto ukeye abantu baratangira baragaragara mu Rwanda ejo bundi nawe wari umunyamakuru twajyaga duhamagara abantu uti urebe ukuntu uhindura ijwi akamera nk'akana kari kujwigira kugira ngo batumve irya rito bukeye abantu batangira baravuga noneho ejo bundi hazana za YouTube iradufasha abantu batangira no kwigaragaza ku mugaragaro noneho atari kwigaragaza gusa bihishe hatangira kuzana bari aba turi kwita abamaritiri dora demokarasi abamaritiri ba demokarasi ba cyuma bakajya kubaza abaturage ari abaturage bakigaragaza n'umunyamakuru akigaragaza azi neza ko bashobora kumwica cyangwa bakamufunga ibyo byose ni ibimenyetso by'ibihe byerekana ko abanyarwanda bari gutinyuka buriya gutegetsi rero ingusho yabwo ni ugutinyuka kw'abaturage kandi iyo babiri batatu bane batanu batinyutse wabafunga wabakubita wabica ibyo ari byo byose buba bwatangiye kugira ingorane biriya buri gukora ntimugire ngo ntibuze icyo buri gukora buzi ko buri mu rupfu sinzi ibyo abandi bavuze mbere ariko mumenye ko bari abantu turi kureba batinyuka kuriya bakavuga akababaro kabo bakavuga uburenganzira bwabo ni urupfu rw'ubutegetsi bw'igitunga buriya ikindi navuga ni uko hari igihe ujya kureba ukabona ubutegetsi bwubakiye abantu ntitanga tujye tubibona kimwe hari ubutegetsi bwa FPR bwubakiye ku muntu uyu umwe Rudori kuko niko yabishatse kuko yabushije abandi ingufu abwubaka atyo ibintu byose niyo babipimiraho ushatse wavuga sisitemu ko ari sisitemu ariko iyo sisitemu njye nyibona ko ari sisitemu y'umuntu ibintu rero byose byubakiye ku mwana w'umuntu biba bifite iherezo kuko umuntu bigeze kumva perezidante w'ishema asoza kuko niko gace nabashije kumva avuga ati ubutegetsi bumeze kuri amaherezo burahinduka ikibazo ni ukumenya ngo buzahinduka gute aravuga ukuri ibintu byubakiye ku mwana w'umuntu ushatse wanamureka ubishoboye wakwicara ibyo byose nta myaka ijana azamara agifite umutwe ukora ni ukuvuga ko biba bizahinduka abantu gusa ntibakwicara ngo bategereze kuko hari igihe abona umwanya wo kubyara undi n'undi akavuka undi umeze nkawe nawe akazabikomeza abantu baramutse nta kintu bakoze ariko iriya rejimu ifite ikibazo gikomeye ko yiyubakiye ku muntu umuntu udakorera abaturage neza umuntu udafite gahunda nziza byatuma abantu bamukunda ngo uvuge ko bamushyigikiye ahubwo agakomeza kumena amaraso kandi amena amaraso y'inzirakarengane nkaba mbona rero ndatinze cyane nkurikije umurimo wakozwe n'abantu batari bakeya ibinduga abantu bamaze mu myaka 27 buri wese yagiye ashyiraho agatambeke uko amashyaka yagiye avuka uko abo muri sosiyete sivile bagiye bahaguruka ntabwo ejo bundi nawe amahirwe kumva yo gutega amatwi wari minisitiri w'intebe muri guverinoma y'abatabazi Jean Kambanda ndeba ifoto y'ukuntu ari umusore 94 ndeba uko ari umusaza ubu ngubu ku gitabo cya nyuma yanditse ngo Rezinderahamwe du FPR uko yegeranye ibitekerezo ibyo yagiye abona akurikije egisperiyanse ye ndumirwa ndavuga nti burya kuko hari byinshi bitaravugwa kuri FPR n'ubwoko bwayo n'abantu yamaze n'abantu yarimbuye icyo nashaka kuvuga ni uko mbona uru rugamba rugeze kure cyane ahubwo igisigaye ni iki rugeze kure kubera ko abantu batinyutse FPR batari bake ariko abaturage benshi barayitinyutse nanjye ndi mu murabo ngabo ntabwo dufatanyije haba muri guverinoma ikora mu buhungiro haba mu mashyaka n'abandi mbona muri sosiyete sivile cyangwa no mu yandi mashyaka batinyutse nibura gutinyuka kuvuga icyo batekereza n'uko babona biriya bintu no kwishyira imbere bakavuga bati twe twayobora n'igihugu erega iriya ntambwe ni ikomeye kubona abantu bavuga bati twe turiteguye n'igihugu twakiyobora hari abantu batarumva konsepte twakoze ya guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro ntabwo bihagije kuba ngo barwanya ubutegetsi ngo buveho buvuyeho ni mwiteguye no kuba mwayobora igihugu iyo ntambwe y'abantu batarayitera ntabwo ntibaba biteguye n'ubundi kuko ubutegetsi buhinduka umutware yicarira ingoma undi ayibaza
na nyina w'undabyara umuhungu uwo mukino mutarawukina ngo mwitegure mu mutwe ko mushobora kuyobora igihugu igihugu kirakomeza gikabarwa n'abagifite mu biganza byabo ko babakiyobora kose ntabwo nzi rero aho igisubizo kigarukira icyo ngo nagusa nuko ku munyarwanda babaza ati impinduka igeze ibyangombwa byose biri mu mwanya ibyangombwa byose biri amplus kiba gisigaye muri politiki naho hari ibindi nyine bigenda biza ko twavuze kamere y'ibintu ntabwo muri politiki ari mu bucuruzi cyangwa ahandi hari opportunite za ngombwa izo opportunite cyangwa se icyanzu cy'impinduka zigomba kubaho izo opportunite zigomba kubaho ariko iruhande rw'abakana karisi niyo kumenya ko izo opportunite zabonetse muraza kumfasha gushaka amagambo y'ikinyarwanda nyamara nanzi ko nzi ikinyarwanda ra opportunite nyine hari ibintu biba bigomba guhinduka bigaragaza ko ibyangombwa bihari kugira ngo bihinduke ubu dufite opportunite ikomeye nuko wenda bamwe batageze bumva ikisobanura ariko ibyangombwa byose biri mu mwanya hakaza ikibazo cy'igihe igihe muri bibiri bigeze kuvuga ngo imyaka igihumbi ni nk'umwaka umwe ni nk'imyaka igihumbi abantu ntibamenye icyo bishaka kuvuga igihe cya politiki nacyo nicyo niko kimeze abantu bashobora kumara imyaka 400 ku nguye urumva iyo myaka 400 ntawe uyimaze nyine wenda abagize byinshi bagizemo 80 bavukiye ku ngoyi barinda basaza bakiri ku ngoyi base bavukira ku ngoyi barinda bayipfira bakagira ngo ibyo bintu ntibizahinduka ibyo bintu bigahimwa n'icyumweru kimwe cyangwa n'itariki imwe itariki ya mbere z'ukwa 11 muri 59 abantu bakavuga ati ibi bintu turabirambiwe abantu bakubiswe ibiboko imyaka n'imyaka ariko urushyira umwe bahaye umusaza ati ibi noneho ni agasomborotso politiki nicyo gikundira ibintu abantu bashobora kubona bidashoboka byaragoranye imyaka myinshi mu cyumweru kimwe ibintu byose bikaba birahindutse then iryo banga na Yesu yigeze gusubiza ngo uwo munsi simuzi umwana w'umuntu ariko utarakomeza si mutesha wari ugeze muri iyi minsi hari aho no guteza amatwi nkumva usa n'uca amarenga nk'aho hari icyuzi umuntu aguteza amatwi wenda ashobora kwibeshya uvuga uti impunzi ndabibona zigiye gutaha hagiye kuba ibi n'ibi narakumvise uvuga yuko ibyo byose bifite amarenga bica mu minsi ishize sinzi niba ari amaso yanjye wenda ntari nambaye amadarubindi hari igihe nabonye usa n'ufite inyogosho ijya kumera nka wingi sinzi niba nararebye nabi cyangwa niba n'uyu munsi uyifite burya abantu nka ba Lumumba ba Nelson Mandela barya abantu nyine bakoze ikintu cyo guhatana kuba impirimbanyi mu guhindura ibintu nabo bigeze kujya bayiyogoshesha ubanza nabyo bifite icyo bivuze simbizi ariko muri iyi minsi hari ikintu wabwira wabajije kiriya kibazo avuga ati impinduka igeze he ngo umubwire uti koko uretse kuvuga ngo ubutegetsi buritwara nabi ubutegetsi burisenya ubutegetsi nibwo bukora ibishoboka byose kugira ngo n'abaturage babone yuko batabwishimiye yuko ibyo ngibyo biburundura uretse ibintu nk'ibyo ese bya bindi bavuga ngo ni opportunite ni ukuvuga kuba ibihe bigezaho bishoboka kuri ya mpinduka ariko se mu bakubanjirije hari abavuze ngo abahagarariye amashyaka ya politiki ngo umuntu yabagereranya n'abatoza ngo naho abaturage bakaba bakina ariko nubwo mwebwe muri mu bavuga yuko muharanira inzira y'amahoro ngiye gufata urugero wenda rudahwanye n'ibyo muzakora ubonye nka perezida wa Ethiopia yaragiye aravuga ati ibintu byakomeye nanjye ngiye ku rugamba ubu rwose ari intambara ibera bivuga ngo ntabwo bihagije kuba umutoza gusa namwe rero umuntu ashobora kuba yibaza n'uwabajije kiriya kibazo ashobora kuba yibaza ati mu by'ukuri uretse kuvuga ngo ibintu byaje uretse kuvuga ngo umubyeyi agiye kubyara ariko se koko ibimenyetso bifatika umushobora kumuha kuko no mu kanya igitumye nkubaza gutyo mu kanya wasaga naho uca amarenga ariko niba hari uburyo bwo kubivuga bikumvikana kurushaho n'aka kanya padi reka nta marenga duca rwose turavuga ibintu uko biri ni ukuvuga niba hari ibintu bajya bita amazimwe mu giturage ariko babiri ukabona atari amazimwe iyo babonye umukobwa aganira n'umugabo w'abandi ku muhanda nijoro ku kagoroba si byo rimwe kabiri mu giturage baratavuga ati yamuteye inda
ntibaba bari bahagaze babiterwa n'ikirango kuki bavuga ngo yamuteye inda rwose bakagera ku mwanzuro gutyo ntibigeze bamenya ko ari icyabaye ntibigeze bamenya ko ari icyo bakoze baba bagendeye ku cyo ngubu nuko biba bishoboka kariya kanya kumva uwo mugabo cyangwa se uwo musore yabashije kumvikana n'uwo mukobwa bakaba bahagaze babareba bakabona afite imyaka y'ubukure bakabona ibyo bishoboka kandi batarabibwira rubanda baba bavuga ati niyo mahirwe kandi amaherezo birava kubera icyo baba bapimye akabona ibyangombwa impinduka mu Rwanda turi mu gihe cyayo irashoboka cyane rwose umuntu wakoze analize iruti z'abandi ni Kabarebe ni James Kabarebe igihe avuga ati yeye ibintu birakomeye tiba abantu twirukankanye hanze abana babo barise baracuruje banumutse bafite amafaranga nimutabyitondera bariya abantu bazabatwara ubutegetsi burya nari kuvuga ukuri kuko ingufu zose ubu ngubu turazifite zo kuba twahirika buriya butegetsi ndavuga guhirika kubera ko ubwabwo ari ubunyamahane yaba bwari ubutegetsi bufungura amarembo njye nagiye ku giti cyanjye mu Rwanda mu gihe mu matora bangarurira muntu bandika ko ndi persona non grata mu gihugu cyanjye indege ziranyirukana yaba bari abantu bafungura amarembo ntitwakenera gukoresha imvugo nk'izo ngizo izo mvugo zagashoza ntambara wajya mu gihugu ukitoza nk'uko abarundi babivuga ugatsinda cyangwa ugatsindwa ukabyemera ukajya ariko bariya bo ubutegetsi babafasha nk'akarima kabo ni ubwabo nibo bonyine nta bandi banyarwanda bafite ububasha icyo abanyarwanda rero bagomba kumenya muri iki gihe igihe cy'impinduka cyarageze ariko nibo bireba kubera iki ububasha bwose barabufite ntabwo ari amafaranga yabuze politiki isaba amafaranga menshi ntabwo ari amafaranga yabuze akarengane burya iyo umuntu ashaka kurwanira ubutegetsi no guhindura ubutegetsi buriho ikigora no kumvisha rubanda ko ubwo butegetsi budakora inshingano zabo cyangwa ari bo barabyikorera rwose nicyo bari abana bari fungwa bari kuzira kubera ko baha mikoro abaturage bakabyivugira mu kanya wavugaga uriya mu premier ministre hari wagiye no ku rugamba nta nubwo rugamba by'amafaranga gusa mu rwego rwa politiki nibyo navugaga twaratinyutse turahari erega uwambe igihugu nakibura dogiteri ntandakarire cyangwa ngo ngirira agashyari nawe yabishobora uwambe igihugu nakiyobora neza nk'uko nanjye nifuza kuyobora kandi sindi njyenyine niyo mpamvu hari abandi twagiye twisungana nta nubwo turi twenyine gusa muri iki kibuga hari n'abandi bagiye bakora amashyaka madamu Nadine afite ishyaka ayobora ndirimo nko mu mambure ariko mfite iyanjye organization nyobora ubu ngubu nayo yumva yayobora igihugu ndetse ku buryo bwisumbuye kuko twitwa guverinoma mu buryo bwa gisirikare kubera ko bari abana ari bagashoza ntambara nkubwiye ko abanyarwanda bafite ubushobozi ziriya nkotanyi zitigeze zigira zitaratera igihugu baramutse biyemeje ko bagiye kwirwanaho mu buryo bwa gisirikare kandi uburenganzira bwabo ntabwo ari kuba bicanye ntabafite narigiye kuvuga ku kimonopole yo kuba bakorwa no mu buryo bwa gisirikare niba buriya butegetsi burenganya abantu bukabasengera bukabambura ibyabo bukica abantu abandi bakaburirwa irengero bukatwambura uburenganzira bwacu dushatse kwirwanaho bya gisirikare se na Amerika yatubuze ugira ngo ni uburayi se bwatubuze ninde watubuze ubushobozi turabufite bushize nigeze kuvuga ijambo banza aribyo bita guca amarenga avugane na Yesu yageze aho aravuga ati noneho aho ibihe bigeze n'udafite inkota agurisha igishura ye ayigura ariko yigwaneho yarigishije imyaka ingahe agera ku muntu baburya hariya serivisi mike nawe ngo bamwice mu minsi ishize numvise uvuga yuko ibintu bine hakabamo n'icyo ngicyo kivuga ko abenegihugu badashobora mbese gusa nk'aho barebera ibintu bizamba cyangwa babangamirwa ko bafite uburenganzira bwo kuba bahaguruka bakavuga bati mwe mwayoboraga nimwigireho ntimukibibashije numvise ubisobanura ibintu bine bikomeye n'icyo ngicyo ngira ngo wakivuzemo biri muri declaration des droits de l'homme et des citoyens y'abafaransa mu gihumbi magana arindwi mirongo icyenda mirongo inani n'icyenda babonaga ko ari uburenganzira bune umuntu adashobora kugukurira wagukuriyeho waba usigaye utakiri umuntu ariko n'andi mategeko nshinga yagiye afata ubwo burenganzira bune kwishyira ukizana mu gihugu cyawe na liberite kuba wagira umutungo wawe bwite utavogerwa na propriyete kuba wagira igihugu nawe wagiramo icyizere ko ushobora kukibyariramo ukagikoreramo kikaguha umutekano nasirete icya kane nicyo kicyo uvuga kuba rwose ushobora kwihagurukira resistance à l'oppression kuba wahaguruka ukoroganiza resistance ni ukuvuga ukirwanaho igihe uri kurengana cyangwa uri kwambura uburenganzira bwawe ibyo ntibakunze kubivuga nyamara nicyo cy'ingenzi kurusha ibindi niho tugeze rero niyo mpamvu mvuga ngo impinduka mu minsi ishize hari igihe abantu batinyaga kuvuga ko banafata n'intwaro bakirwanaho kugira ngo batabita FDLR batabita amazina bakabafata bakabashyiraho jenoside bakagira gute ubungubu rero ubungubu abanyarwanda bashatse kubikora ariko se babikora bate babikora nyine kubera abarideri nibo bagomba kumenya igihe cyo gukora ibyo bintu nibo bagomba kumenya ko babiyobora erega ingabo
ukora igisirikare nicyo kintu cyoroshye kibaho. Nabonye muri 1994 muri 1990 u Rwanda ruterwa rutatwiteguye intambara cyane ruforoma abana imisi 15 babitaga abakenzi yo promotion 15 bajya ku rugamba. Ikigora nuko nabari deri ba politiki abari deri bazi cyo bakora bazi naho bari kandi bashobora no kuyobora urugamba biramutse bibaye ngombwa. Abo ngabo batagiye kuboneka ni nka bya bindi by'umukobwa ushobora kwita ingumba cyangwa ukamwita uko ushatse, ariko aramutse abonye umugabo mu mezi 9 yakwereka resultat impinduka igihe cy'impinduka cyarageze abanyarwanda bashatse nibashyigikire sinzi uko nabivuga nibabashe gushishoza. Mbere yuko ukomeza ndagira ngo mbaze ikibazo Dr. Etienne Ndagijimana, mwumva iyo mpinduka yashoboka mwebwe organization yanyu ku giti cyanyu mutanarebye muti ese nta kuntu nubwo buri wese ari muri organization ye ariko abantu bashobora kugira uko bafatanya kuko ni ibintu abantu bagiye babona hirya no hino iyo abantu bashaka gukora impinduka ko bidakorwa na organization imwe. Icyo ngicyo ni ikintu nacyo mwumva gikwiye gutekerezwaho mugitekerezaho kuko biranumvikanisha niba koko urwo rugendo rw'impinduka uburyo muri kurukora musubiza ikibazo cy'uwo umwe mu badutega amatwi. Docteur bana mikro yari ifunze, urakoze kongera kumva ijambo Jean Claude. Nagira ngo mbanze nashimire Padre ibitekerezo byiza atugejejeho kandi akaba yanashuhiza anasubiza cya kibazo kirebana n'icyizere twaha abaturage nubwo yenda ashobora kuza kukigarukaho. Ku kibazo rero ubajije kireba by'umwihariko urunana nyarwanda ruharanira impinduka, wibaza uti ese urunana nyarwanda ruharanira impinduka rufite gahunda yo kuba rwarwanira ya ntambara rwonyine, rufite gahunda yo kuba rwafatanya n'abandi. Ndumva icyo kibazo nigeze nagikomozaho nsa n'utanga igisubizo. Igisubizo ni uko navuze ko nta mutwe wa politike n'umwe ushobora kumva ko ufite ubushobozi bwo gukora impinduka mu Rwanda cyangwa se n'ahandi. Hakenewe imbaraga z'Abanyarwanda bose. Impinduka Abanyarwanda bakibonamo, impinduka Abanyarwanda bazumva ko ari indorerezi, ni nk'iriya n'ubundi FPR yakoze ikaza ikavuga iti nitwe twifatiye ubutegetsi igihugu tugomba kukiyobora uko tubishaka. Iyo mpinduka rero ntabwo ariyo twifuza. Turifuza impinduka Abanyarwanda bose cyangwa se ababyifuza nibura kandi babishaka bumva ko banabifitiye ubushobozi uko bwaba bungana kose bazavuga bati reka tujye hamwe duharanire iriya mpinduka turebe igihugu tujye kubaka igihugu tutubakiye ku musenyi twubake ku rutare. Kubaka ku rutare ni ukwirinda bya bibazo byose twavuze byashyize FPR byatumye FPR igira ibibazo noneho igasa naho aho kugira ngo yubake ku rutare ikubaka ku mucanga. Twebwe rero muri ARC iyo ni gahunda dushyizemo imbaraga nyinshi zo gushaka gufatanya n'abandi. Ntabwo twavuga ko bose bazabyemera, ariko abazabyemera tuzafatanya kugira ngo iriya mpinduka ishobore kugerwaho, haba bari hanze y'igihugu, haba n'umubari imbere y'igihugu. Abo bose turifuza ubufatanye, turifuza gukorera hamwe, atari ngombwa ko bose baza batugannye nta kibazo, ariko natwe dushobora no kubagana. Icyangombwa ni uko tugira aho duhurira kugira ngo tugere ku ntego imwe kandi tukareba ibifitiye Abanyarwanda akamaro akaba ari byo dushyira imbere, ibidutandukanya cyangwa se ibiza kuduca intege tukaba tubishyize ku ruhande. Ndumva ari icyo nakongeraho mu gusubiza icyo kibazo. Urakoze cyane Dr. Etienne Ndagijimana. Nk'uko Abanyarwanda bivuga nyine ngo nta mugabo umwe, hariho za organization nyinshi, hariho amashyirahamwe menshi. Igikorwa cy'impinduka ni igikorwa gifite uburemere, urabivuze uti ni ibintu bireba Abanyarwanda bose bumva ko bashobora kugira igihugu cyiza kuruta uko ibintu byifashe muri iyi myaka myinshi ishize. None Padre Thomas Nahimana, hari abavuga ko
muri aya mezi ashize Musa nabagaragaje ubushake bwo kwinjira mu bikorwa bitanga icyizere ariko turagira ngo utubwire icyo cyizere cyaba kigarukira ku ijambo gusa kuvugana n'abanyarwanda gusa cyangwa ni n'ijambo rigira ikindi kiriherekeza ese icyo kintu cyo kumva ko nta mugabo umwe ni ikintu mubona mwaboneye igisubizo kuko byagira icyo bitanga igitekerezo ku gisubizo cyo guha uriya wabajije ati se abo ngabo bageze he iyo mpinduka bayirimo bayiri hafi bari hafi kuyigeraho wamufasha nawe naguciye mu ijambo ariko wakomeza warugeze none ariko wumvikanisha icyo kintu padi ndakomereza aho ngaho Dr. yarageze kiriya kintu cyo gufatanya mu mpinduka nakivuga ntese reka twavuze ibya kamere y'ibintu kamere ya politiki kamere y'impinduka za politiki yaba ari ikintu cyakorwaga n'umuntu umwe ukabuhora abanyarwanda ariwe wabikoze gusa mba narabirangije kera nkurikije ubushake numvaga mfitemo nkurikije ingufu numvaga mbifitemo yaba ibintu bikorwa n'umuntu umwe gusa akabigeraho mba narabigezeho kera ni ukuvuga rero ko ari ikintu cya bose ko igiharanirwa muri politiki n'inyungu rusange ikibazo kiba gisigaye ni ubwoko bw'ubufatanye kuko hari uburyo bwinshi bwo gufatanya kuri urwo rugamba hari uburyo bwo gufatanya umusaza witwa Teilhard de Chardin w'umufilozofi yaravugaga buri gihe ngo tout ce qui monte converge ni ukuvuga ko ibizamuka byerekeza hamwe bigera aho bihurira byanze bikunze abantu bapfiki bapfa ko bari kuzekwizenguruka aho ntacyo bari gukora kigaragara ariko batangiye gukora ibikorwa nyabikorwa byanze bikunze ukubita amaso hirya ukavuga uti mpasanze umuvandimwe Thierry mukaganira mukavugana ikibazo ni uko dutinda gusa turi kwizenguruka nta mushinga turakora mbese kwitanga tukiri mu bibazo bya suruvi byo gushaka kubaho gusa ariko mu by'ukuri bya politiki tutarabyinjiramo ngo twishore dore ko ariko ari no kwishoraho ukabyara noneho nyuma yaho rero y'abantu batangiye urugamba nyarugamba byanze bikunze bagira aho bahurira bashobora kwishyira hamwe bakora za coalition bashobora kwishyira hamwe bakora za alliance kugira ngo bagire ibintu bafatanya bumvikanyeho baganiriyeho bashobora no kugendera kuri synchrone gusa uvuga uti ndi kujya iburyo Etienne ari kunyura ibumoso ariko ndakubona turi kwerekeza hamwe iyo mwatangiye kujya muri icyo cyerekezo mugeraho muhurira icyo abantu bapfa nuko bashaka kumvikana ntacyo bari gukora amaliyanse yacu nuko ajya asenyuka iyo mwishyize hamwe mukishyira hamwe mugakora koalisiyo ariko nta gikorwa gihari muratangira mukareba umugore wa Sate ni wenda ndakabije kubivuga gutyo ariko nicyo gituma abantu bakora za koalisiyo ntizifate niyo mpamvu tuvuga nk'abantu batangiye kurwana amasasa ari kuvuga amashyaka kugira ngo tukabona yose abazimye ukabona ko yagiye kubera iki igikorwa abantu bari gukora icyo gihe kiba ari igikorwa gikomeye cyane ku buryo abantu byanze bikunze bagomba kuvuga ati ntabwo turi gusandaza amajwi reka turebe bariya turebe uko twashyigikira iyo abantu bagiye mu matora muzi ko ari chance electorale itanga amahirwe y'uko n'umwopozi ashobora gutambuka abantu baravuga ati mipanze uzajya kwiyamamaza wenyine niko nadine uzajya kwiyamamaza wenyine aho kugira ngo twamamaze abakandida batanu se ntako twavugana tukamamaza umwe noneho tukazafatanya kuyobora igihugu niko biza kuko haba hari igikorwa kigana rwose ku butegetsi ibikorwa bigana ku butegetsi rwose si byinshi ni intambara y'amasasu ni kudeta bashoboye kuyikora nabo bashobora kumvikana mbere cyangwa se bakumvikana nyuma ni amatora cyangwa se revolution abantu babona ko bagiye guhaguruka kuko bagahari ku butegetsi iyo tari kimwe muri ibyo ngibyo kwishyira hamwe wari ukwiganirira mushobora kwishyira hamwe mukajya kwinywera inzoga nta kibazo ariko ntabwo biba biganisha kuri politiki nicyo mvugaho rero ko gushyira hamwe ni ngombwa ariko ku ruhe rwego bigira za etape uwavuga ko azabyikorera wenyine yababeshya ariko uko abantu batera intambwe yenda bazagenda babona ibyo bahuje ikindi kandi tujye tubyemera kugira ngo impinduka ize mu gihugu ntabwo ari uko abaturage bose 100% baba babyumvikaniyeho niba mubona ibihugu byateye imbere bivuga biti 51% barahagije ngo bahindure ibintu burya bifite icyo bishaka kuvuga abo bantu aba ari benshi bihagije ku buryo bashobora gufata umushinga bakawushyigikira bagahindura igihugu kandi bigaprofita abandi bose uwabajije kiriya kibazo akaba yumvise uvuze izo nzira eshatu enye ashobora kuba avuga ati muri muyihe sinzi niba hari icyo wamusubiza rero namusubiza cyane namusubiza twebwe organisation ndimo yiyise guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro guverinoma hari abantu batajya bumva icyo bishaka kuvuga ariko burya guverinoma ari guverinoma niyo yaba ari febre niyo yaba ifite intege nke niyo yaba igize gute ariko burya ibi bifite ikintu kiri gukora kuko hari ububasha bwinshi igira wenda tutarabasha gukoresha no kubera ibyo byishyira hamwe kuko gushyira hamwe se bitangira gukora amakipe azagira ikintu akora guverinoma ubwayo ni iki
abantu bahuye baturutse ahantu batandukanye niyo mpamvu dukomeza guhamagara umuntu wumva hari ukuntu yumva ibyo turi gukora hari aho twahurira yareka tugafatanya atabishaka ntacyo agakomeza organisation yarimo ariko wenda twagira nibyo twumvikana muri iyi minsi twabonye amakipe twabonye mu organisation nka zingahe zivuga kandi ntituzinjira muri guverinoma ariko dushaka kugirana friendship twagira ibyo dufatanya twarabikunze iyo formule twarayikunze cyane kandi ubwo mboneyeho umwanya wo kubibabwira ko twabyakiriye neza rwose abantu bashobora kuvuga twe turigumira mu ishyaka ryacu twe turigumira muri organisation yacu ya sosiyete sivile ariko tubona hari ibikorwa twafatanya kuko hakeneye imbaraga nyinshi hakeneye imbaraga z'abantu hakeneye imbaraga z'ubwenge hakeneye imbaraga z'ubushobozi ntabwo ari ngombwa ko abantu bose birundira mu kintu muri organisation ariko bashobora kugira zone bahuriramo bakagira ibyo byumvikanaho kandi bigafasha abaturage guhindura rwose kuzana impinduka aho rero icyo nababwira nk'uko nabivuze ni ukuri kose muri iki gihe ibintu byose birashoboka mu Rwanda ubutegetsi ni feble ubutegetsi bwarangije igihe mu by'ukuri bwarangije garanti kubera ubugizi bwa nabi bwabo kubera ubugizi bwa nabi kubera reka ba Donald Trump baze mu kanya na ko Donald Trump ariko ni inshuti yanjye reka leta ya Amerika ize itangire guha abantu bamwe ibihano ngo nuko babangamira demokarasi ibyo mwari mwarabibonye sindamenya bari kuri liste ariko ayo wacu bajemo nta n'igitangaza cyaba kirimo abo twagira ngo bari babashyigikiye bari bagize bate abantu ubutegetsi biri abarindi bari kuvuga bati ubutegetsi bugira nabi cyane bwagira bugatangira kwisenya kuko bufite garanti nabwo ubutegetsi bwacu buri mu ntege nke zikomeye cyane izina rya Paul Kagame narivuga bamwe ngo bamubonye ngo kuma ibinyamakuru ngo bamubonye umuntu utagisubiza ibibazo ubuntu ba David bahagarara batuye umuntu twaramwandikiye twarahamagaye twageze gute turabura kandi ariwe bwa bundi bwa butegetsi bwari bwubakiyeho abantu nibategereza gatubaza icyo bisobanura icyizere dutanga rero icyizere dutanga twege turahari mu kibuga kandi tugenda dutera ijisho ku ruhande tukabona hari n'abandi bahari wenda badatinyuka kwigaragaza muri iki gihe ariko batigaragaza wenda bazigaragaza n'ejo nta kibazo ariko bari gukora ku buryo bugaragara njyewe mbona rwose duhari mbona nabira bya gisirikare kera nacyo najyaga mbivuga se nakavuga nti rwose inzira y'amahoro inzira y'amahoro ndi n'umupadiri ariko ubu narangije kubona ko si uko ntanabibonaga kera nabyo birashoboka rwose abanyarwanda bashatse gukora indarumye ngo barwanye bariya bantu banabikoretse ko ngiye kugeza n'isaha nemera ko abaturage nka bariya bana bari gutinyuka kuriya mwabonye abaturage bavuze tutegetse turabwa niyo nzira yoroshye niyo nzira ya bugufi niyo nzira bagaragaje ko batinyutse bagatinyuka buriya butegetsi bagahaguruka turabyanze kandi uwo munsi uzagera ikibazo gusa ni uko nta wumenya kuwuteganya hari abaherutse kutubwira hano kuri mikoro yuko babona hakwiye ko kandi hanashoboka revolusiyo yindi namwe ni ukumbyemera yindi ngo ivuge iki ni ukuvuga guhindura ubutegetsi ababuriho babyemera batabyemera abaturage bagahaguruka bakavuga bati byarabananiye nimwigireyo hajyeho abashoboye kandi hakajyaho ubutegetsi kuko butandukanye kure n'ubwari busanzweho ku nyungu z'abenegihugu iyo niyo nzira yonyine ishoboka nayo nzira zikwiye niyo nta yindi kandi abaturage barabishoboye ni uko gusa kugira ngo bahaguruke nyine bya bindi bya kamere y'ibintu kugira ngo umuturage usanzwe udafite ahuriye n'ubutegetsi utamenye uko bukora yumve ko burya ingufu zari nyinshi aramutse ashyize hamwe n'undi agashyiraho n'undi bagahaguruka bakavuga ko ubutegetsi batabushaka bwababwiraga ko burarume cyane bufite intwaro nyinshi cyane buhora bubabwira ibyo nabyo bifata bishobora gufata akanya ariko mu by'ukuri bangana aho riri ntanahandi ntabwo abona ibimenyetso bya nyabyo cyane cyane iyo abona abazamuye ijwi bafunzwe hari n'abo nabonye bibaza muri iyi minsi bati noneho umuntu azongera kumenya amakuru ko wahohoterwaga bariya abanyamakuru bafunzwe aribo babaga bahari bakabitangaza wenda bikaba byanatuma niba hari uwarenganwaga bitagera kure ubwo rero hari abandi bavuga bati aho niba hari n'ikintu cyari kiri guhinduka aho ntigipfubye kiriya kibazo cy'uriya muntu ndagira ngo aho ngaho ugire icyo ubivugaho turi kugana kandi no ku musozo kugira ngo rwose twumve icyo mbivuga ni uko ubutegetsi bujya bwibeshya gufunga cyuma ntagaruka kumugabanyiriza ingufu no kuzimwongerera ibyo iryo banga naryo ribaho buryo abakirisi bajya baryita pasika ntibamenye icyo bishaka kuvuga iyo baticayeze bakamureka kwisazira agapfa afite imyaka 80 nta n'icyo aba amaze nawe rero twari no kuzafata umumenyi hari umunyateolojiya witwa Tertulliane yatekereje cyane ku byerekeye amaraso y'abamaritiri abantu bicaga babakora ukwemera bigenda bite noneho aravuga ati ahubwo ukuntu twabibonye amaraso y'abamaritiri niyo somanza ni nko kugira niho havutse ubukirisitu kubera ko igihe bicaga abo bamaritiri barabarekaga bakavuga impamvu bari kubica noneho abandi n'abaje kubica barimo bagatega amatwi
ariko abantu bemera bya bintu bakemera no kwemerera amaraso yabo bigomba kuba gakomeye bakabatizwa ahubwo bakinjira mu bukirisito no ku bukirisito bwateye imbere umuntu uri gufunga bari abantu bari abasohere kandi cyo kubitabana kuko nabagabo nabagabo bazi icyo bakora idamanje agahaguruka akavuga ati nyamara makuru nayo ahagazeho ngewe dore bagafunga karasira akavuga mu buryo bwe muri rangaje uko abyumva icyuma akabazi baramfunze n'ubundi nziko batazamfunga ubwa kabiri bazananye agakomeza akabikora agaha abaturage ijambo kumufunga kumufunga ni igikorwa gikomeye cya politiki ariko cyica ubutegetsi kizito bamwije bavuga batoka kandi ari n'imfubyi buriya nta n'uzakavugira ati nabari aho tubafunze umutwe ntibazanakavugira nta uzabumenyiwe bari buriya kizito ntacyo yatwaye ubutegetsi nibakomeze n'ibi ngibi umujinya batera abaturage bafunga umuntu wabafashaga nka bacyuma nka bateho bari nka Rashidi wabavugiraga umujinya batera abaturage niyo fure ikomeye yo kuzana revolution bo bari kwishuka bariya ariko ntacyo biri guhinduraho urugamba ahubwo biruteza intambwe ikomeye ntabwo nishimiye ko abantu bafungwa ntabwo nishimiye ko bagirwa nabi ariko si kuriya bahagarika revolution ahubwo kuriya ni ukuyongera ikindi nasozereza kuriyongera iyo ubutegetsi bw'igitugu buri kwica abalideri mu gihugu ntabwo bihagarika impinduka abalideri bakorera hanze mu Bufaransa abadegore bari bahungiye mu Bwongereza revolution mu Burusiya n'ubundi bari bahungiye mu bihugu bya demokarasi mu Bufaransa no mu Bwongereza ntabwo ari ibihugu bikeya abantu baza baturutse hanze na zirangotanye ubwazo zaje ziturutse hanze kuko bira n'ibyari kuzipangira mu Rwanda kubahagarika aha tuvugira nta abaturage baranyumva kurusha uko n'abandi i Kigali ndafite uburyo bwo kuba navuga ngo mvuge icyo ntekereza kubera iki barakurikira baragira ibyo rero byo kuvuga ngo urahagarika ngo abalideri ngo kubera ko bafunze bamwe nibakomeze ahubwo nibakomeze nubwo ntishimiye ko abantu bagirirwa nabi icyo navuga ni uko ntagaragira bihagarika impinduka ahubwo birayihutisha akanya mwamaze musobanura mwumvikanisha yuko iyo mpinduka hari ibyerekana yuko iri mu nzira ko kandi igeze kure ni iryo jambo ryakunze kumvikana ku batumirwa bose b'uyu munsi ariko hari n'ushobora kuvuga terega abanyapolitike buriya hari ibyo bashobora kuvugira kuri mikoro n'ibyo basigarana ku mutima wenda kubera ko ari amabanga yabo atuma n'uwo bahanganye nawe hari ibyo atamenya strategi cyangwa umukino wabo ibyo ngibyo ufite icyo ashaka kubivugaho nacyo akivuze kukivuga mu nteruro imwe cyangwa ebyiri hanyuma ntabwo twabashije kuba gukomezanya n'abo twatangiranye bose kubera inzi n'inshingano bari bafite kuko navugaga ko nibiza gushoboka dusoje kandi niho tugannye yuko hari ubutumwa umuntu afite ku mutima ubwo turi mu kwezi kukuboza gusoza umwaka hari ubutumwa bujyanye n'ibihe abanyarwanda barimo bijyanye n'uko ibintu byifashe ko nabwo umuntu yaza gufata umunota akaba yabusorezaho reka duhere kuri Dr. Etienne Ndagijimana hanyuma tuze gusoreza kuri Padiri Thomas Nahimana Dr. yego urakoze cyane Jean Claude ubutumwa naho abanyarwanda mbere na mbere ni ukugira ngo mbahumurize mbakomeze tuzi ko benshi bari ku ngoyi tuzi ibibazo bahanganye nabyo kandi turashimira n'abagiye bagerageza kugaragaza ibyo bibazo bakemera kuba ibitambo by'abandi nubwo hari abafashwe bagafungwa abandi bakagirirwa n'abandi bakarigiswa ariko biriya ntabwo ari byo bizahagarika abahanuzi mu Rwanda muri Bibiliya hari umuhanuzi wigeze atakambirina Imana arayibwira ati abahanuzi ko babamaze biragenda gute Imana yaramubwiye iti warubizi se ko mfite abandi bahanuzi benshi n'ibiki batagize naho bahuriye n'abariye no mu Rwanda rero haba hanze haba n'imbere mu gihugu hari abahanuzi benshi cyane batagize naho bahuriye n'abariya bafashwe abo bahanuzi rero nibo bazazana ya mpinduka impinduka yo ni ngombwa padiri yabivuze ko ibyangombwa kugira ngo impinduka ibeho byaragaragaye igisigaye ni igihe kandi igihe nta muntu nta ukimenye wabonye muri Tunisia uburyo impinduka yatangiye ku tubazo tw'amafuti wabonye muri Sudan kubera izamuka ry'umugati ntabwo ari ririya zamuka ry'umugati ryatumye impinduka ibaho iriya yabaye imbarutso ibibazo byari bisanzwe bihari ariko haza imbarutso y'umugati no mu Rwanda rero
kubera ibibazo bigenda birushaho kwiyongera bigenda birushaho kurakaza abantu uko bafunga abantu uko babagirira nabi bituma psychologiquement abantu bavuga bati reka duhaguruke ntabwo twakomeza muri biriye kandi twarababonye mu Rwanda imbere mu gihugu abantu bahaguruka bakavuga bati turambiwe akarengana akarengana turakarambi bakabisubiramo bazi ko bashobora kwicwa bashobora gufungwa bashobora kugirirwa nabi akarengane rero ni ikintu gituma utagira butangira yaba ni imbundo uravuga uti ni bashaka banyice ariko ndashaka ko akarengane gahagarara ibyo rero nibyo niwo musemburo wa revolution niwo musemburo w'impinduka kandi hari inzira ebyiri zishoboka FPR ishobora kuvuga iti ibibazo birakomeye ibibazo biradukomereye twubatse ku musenyi noneho reka duhitemo tutega abanyarwanda amatwi dushaka uburyo twafatanya tukubaka systeme itubatse ku mucanga itubatse ku musenyi yubatse ku rutare ayo nama ni kimwe bashobora guhitamo bashobora no kuvuga bati reka dukomeze dutsimbara bakaguma kuri wa musenyi bagakomeza bakubaka ku musenyi ariko igihe kizagera umuyaga uzaza imvura izaza nta uzi aho iturutse nta uzi uko iguye ibihirike wahoze uvuga batanze urugero rwo muri Ethiopia uvuga uti perezida w'igihugu yarahagurutse ajya ku rugamba kubera iki yagiyeyo yabonye ibintu bimukomeranye ibintu bimeze nabi kandi hari hashize mu myaka ibiri yashize yumvaga ari igihangange ari kubaka amajyambere ari yose agize ati akomeye ingabo ze zikomeye yumva yizeye ariko kujya mu ishyamba ntabwo ari uko yari yizeye nuko yumvaga ibintu bimeze nabi bikomeye aravuga ati reka njye ku rugamba nagira ubutwari rero azavuga ati noneho bariya abantu twarwanaga mbashubije inyuma ariko kubasubiza inyuma ntabwo ari ukubavanaho azavuga ati nimuze noneho tuganire tugire icyo dukora nabashubije inyuma mberetse ko nanjye hari imbaraga nshobora kuba mfite ariko ntizizahora natagira ubwo butwari bwo kuvuga ati muze tuganire numva icyo mwifuza duhindure ibintu bazagenda bamare yenda amezi angahe bamara umwaka mu ishyamba bongere bagaruke wabonye muri Afghanistan kubirukanye abataliba abanyamerika bakagenda n'ibitwaro bitagira ingano bakabishyira aho ngaho n'abasirikari b'amahanga yose bakajya abataliba baragerageza bibananiye baravuga bati reka tujye ku ruhande tubereke ko turambitse intwaro ariko mu mutwe wabo ikibazo bari bafite bumvaga ko kitarakemuka abanyamerika bahavuye nta minsi ingahe yashize baraza bagaruka ku butegetsi ariko iyo abafashe ubutegetsi bafashijwe n'abanyamerika bavuga bati nimuze tuganire turebe icyifuzo cyanyu abanyamerika bakanabafasha kureba uburyo ikibazo bagikemura bakubaka ku rutare bashoboraga no kubaka hatagombye no kumeneka amaraso menshi nk'uko byagenze muri za Libya no mu bindi bihugu byinshi muzi ibibazo byagiye biterwa na ziriya ntambara natwe icyo twakwifuza mu Rwanda ni uko ubutegetsi bwahinduka hatagombye kumeneka amaraso hatagombye kubaho intambara icyo nicyo cyakiza igihugu kuko ubundi iyo impinduka zibayeho hamenetse amaraso nk'uko byagenze muri 1994 uzongera gusana igihugu bisaba igihe kirekire kandi bigasaba amahanga bigasaba n'inkunga zikomeye mu gihe iyo wemeye kuganira n'abandi mugashyira hamwe mu kubaka sisiteme politiki abantu bose bibonamo bisangamo bisanzuramo ukumva ko igihugu ari icyawe waba uri hanze hano ukajya mu gihugu icyawe ntabwo ufite washaka kuvuga uti nanjye guhatana mu matora niyamamarize k'umukuru w'igihugu ntibavuga ngo barakwimirira i Nairobi urabona bavuga uti perezida wa Ethiopia agiye ku rugamba padiri yashatse kubijyaho baramwangira Nadine yavuze ati ndashaka kujya bazamwemerera ntibazamwemerera ntawe ubizi FPR rero yari ikwiye kugira courage yari ikwiye kugira ubutwari kavuga uti reka dufungure n'urubuga rwa politiki
kandi kabikora atari ibintu byo kwiyerurutsa cyangwa kugira gute kabikora ibikuye ku mutima uvuga itireka dutabare igihugu nkaba rero abanyarwanda nabahumuriza kandi nkababwira ko igihe cyose biriya bibazo bizaba bikiriho igihe cyose mu Rwanda hazaba hari akarengane abanyarwanda ntabwo tuzahagarara gushaka umuti wo kubaka igihugu kibereye abanyarwanda bose ariko nkuko bagenzi banjye bambajirije buri munyarwanda wese agomba kwiyumvamo icyizere yagira ikibazo akakivuga icyizere yagira ikibazo agatabaza agatakabwira Jean Claude ati dore ibibazo mfite dore uko bimeze agatabaza bataramuhotora ariko twese nitwigiramo icyizere nkuko padiri yabivugaga ati jyewe mfite icyizere wampa igihugu nakiyobora iyo abivuze kuriya nkuko aba yarabitekerejeho kandi akabona ibishoboka kandi akumva ko hari na gahunda afite icyo gihe rero gisiga ni ugushaka noneho guhuza za ngufu zamara guhura akabwira abaturage ati dore icyo tubateganyiriza dore kandi dufite n'uburyo bwo kuba twabikora abaturage bazamujya inyuma nibamara kubona ko afite iyo leadership afite na mwaye zishobora gutuma yabigeraho izo mwaye no kuba twagira tukireka adushyire hamwe dushaka uburyo urubuga rwa politike rwafungurwa mu Rwanda noneho tukajya gukinira mu kibuga aho kugira ngo dukomeze gukinira hanze y'ikibuga kaba rero ari ibyo nagira ngo nsorezeho nshimira abanyarwanda bose nshimira abemeye kwitanga niyo umuntu yemeye kuza hano kuri kamera nk'uku nabwo bari ku rugamba bari kuri terre hari benshi batangiye kubitinyuka akaba ari ikimenyetso kitwereka ko yampinduka turi kugenda tuyisatira murakoze ndabashimiye ya turagushimiye rwose Dr. Etienne Ndagijimana turacyari kumwe no kugira ngo twumve Padiri Thomas Nahimana uko yasoza ku bitekerezo afite n'icyo yabwira atari gusa uriya wabajije ikibazo ahubwo n'abanyarwanda bamuteza amatwi mu gihe turi mu bihe bimeze bishushanywa muri make n'aby'amafoto twanyujijeho aby'amafoto ashushanya ibihe turimo mu buryo ubunubu hanyuma mu gihe turi gusoza n'umwaka abantu basoza umwaka bagira uko baganira bagira icyo bifuzanya bagira ubutumwa bashobora uyu nawe waba umwanya mwiza padi ariko uhereye ku ngingo ya cya kibazo uriya muntu umwe mu badukurikira yabajije padi ikimbwira ko impinduka rwose ishoboka muri iki gihe ko igihe cyayo cyageze kuba ishoboka ariko abantu bashobora kutayigeraho baramutse badakoze ibyangombwa kugira ngo bayigereho kandi bari bafite nyine ya opportunity mbirebera no ku bantu ngewe bandi hafi dukorana bariya tubana nko muri guverinoma ikorera mu buhungiro ba Jean Paul ba Mwemayire ba Flora n'abantu twagiye twihuza buke buke tutari dusanzwe tuba mu cyerekezo kimwe tutari dusanzwe tuba muri za organization zimwe noneho byamfashije kumva ibibazo by'abanyarwanda ku buryo bwaguye kurushaho nkajya numva uko tubitekereza muri iyi minsi twatangije uruhererekano rw'ibiganiro byitwa ngo nshushangirize u Rwanda rw'ejo twifuza noneho turi kubishyira mu bantu b'abahanga nka badogiteri ahubwo banza na Etienne nzamutumira wowe ubona ibintu bibiri ibibazo u Rwanda rwahuye nabyo kugeza ubu ngubu tudashaka kuzabona mu butegetsi buta ari ibihe kimwe bibiri bitatu bine bitanu utavuze muri menshi kimwe bibiri bitatu bine bitanu noneho ubona ibisubizo byamera gute ubwo twatangiye kwandika projet de société ku buryo twayihurizamo abanyarwanda benshi kandi n'abahanga barimo uwabanje n'uwita Sekidende yarantangaje cyane kuko sinari nzi ko ari cyo gisubizo atanga we abona ko ikibazo cy'u Rwanda ari isambu ari ubutaka ikibazo cy'ubutaka aragisobanura njye atanga n'ibisubizo ndavuga nti twageze ku nzira nziza undi azaza avuga ibindi bidasenye ibya mbere bigenda byiyubakana ku buryo ubona aspect zose z'ibibazo muri Rwanda rero dufite ibibazo tuziranyeho byatubangamiye byatuguye ibyo bibazo nyine tugomba kubasha kubireba n'amaso yacu kandi tukabishakira ibisubizo niyo mpamvu mvuga ngo mu bo tubana
mwo turi gukorana niho natangiye kubona ko revolution ishoboka none nabonye ko impinduka zishoboka nkurikije uko tuvuga ibibazo tuvuga ikibazo twebwe twita ibibazo bikomeye by'amoko tuvuga ko ibibazo byo turere turacyare muzumva mu minsi irimbere abantu bazavuga no ku byo muri 73 kibyagenze kuri ya kucyo gisubiza abantu babonye tukabivuga tutari muri kadere yo gusenya no gusubirana mu kwa FPL bitwivuriza nabwo tuvuga ko ikibazo cyabaye cy'abantu bagikemura bate nkabona rero kwiyo mpinduka mu byukuri imitwe yatangiye kubadegaje twatangiye gutekereza ejo hazaza nkabona ari ikimenyetso cyiza kandi nkabona turi no kubana bigakunda nuko ndashaka kujya mu by'iyobokamana mu by'iyobokamana hari ukuntu abantu babana abantu bagashyingirana ukamenya ko burya abantu bashaka no gushyingirana bakanabyara bakanarera bigakunda nkabona ari ibintu byiza bigahuza rero n'ibintu abadogiteri bari kuvuga ko abantu rwose bashobora kuganira batangiye kureba ejo hazaza ari kuvuga ati nyamara dushaka kubaka ikintu kandi tugafatanya twaduhane twabaga ngo tutajya tubura muri politiki yari amahane muri politiki yabuze ntabwo yari ikiri politiki kubera ko ibintu tuganira n'ibintu biremereye ni inyungu z'igihugu kandi buri wese yabibona uko ashaka ariko hari igihe kigera ukavuga uti umva nari mfite amahane kuri ibi ariko ndi kumva padiri ari kubivuga ukundi ndi kumva mwese dogiteri ari kubivuga neza ndi kumva mwese neza ari kubivuga iyo tate nayigeraho ikaza burya nibyo gutera abantu ubwoba tusiki monte konverije mupfa kuba mwateye intambwe ko mushaka rwose kubaka ndumva rero ngewe nakwizeza abanyarwanda ko turacyabihagazemo bamwe bazajya bakomereka abandi bakomeze nk'uko byagenze kuva mu ntangiriro bamwe bazajya bafungwa abandi bakomeze kandi ndabona aho ibihe bigeze twifitemo ubushobozi ku buryo imbaraga tuzishyizemo uko zikenewe zose impinduka yaza reka zoze gusa nifuriza abantu rero turi mu minsi ya nyuma y'umwaka mbifuriza umwaka mwiza na Noheli mbifuriza ariko ko ubundi nari maze umwaka mbaho mucane ku maso sinzi aho bari bucane noneho niba ari ku birenge niba ari ku maboko simbizi ibyo aribyo byose hari ikindi tugomba gukora muri uyu mwaka uje kugira ngo kuko muri politiki hari izindi realite zitwa eshiyanse izi eshiyanse mu kanya dogiteri Etienne yavuze avuga ibyerekeye gufungura urubuga rwa politiki ntabwo 2024 mwaka 2024 abantu bakongera kwikora ngo bikoreze abantu ibiseke bongere badukinishe uwo muperezida wabo nta n'ukigaragara ngo tureke ibyo bintu bihite kubera icyo 2024 ari ingenzi ni uko ari ahantu niyo umuntu yashaka kuba umunyagitugu hamubwira ngo stop ahantu agomba kugira ikintu gikorwa kugira ngo ukomeze kwitwa perezida niba nawe azi ko abantu atahasimbuka hatagize ikintu gikorwa yaba amatora afifite yaba ikindi kintu ni ukuba ko abantu bagomba kuharebana ubwenge bakavuga baturahakora iki bihindutse mbere yaho bigahinduka muri uyu mwaka uje wa 2022 byaba byiza kurushaho ariko 2024 ni umwaka abanyapolitiki bose bagomba kureba byanze bikunze niyo mpinduka ntizarenze icyo gihe nta kintu kibaye nibura abantu rwongeye kwikina ngo baturindagize ngo bavuge ngo batoye bafunga abantu bashaka kwiyamamaza babuza abandi kwinjira mu gihugu tubireke bihite niba ari n'intambara izatangira icyo gihe ariko 2024 ni itariki ya nyuma iyo mpinduka yagombye kuba yagaragaje ikimenyetso numva aricyo nakwizeza abanyarwanda uriya mwaka muwufate nk'umwaka tudashobora gusimbuka gutyo gusa duhumirije ngo abantu bongere baturindagize tugume mu byo turimo bakomeze bafunge bakomeze bikubira igihugu bakomeze basahure bakomeze bibe bakomeze bice no 2024 stop mu gihe abantu basoza umwaka batangira undi dukunze kumva abantu harabatinyuka ariko hari n'abifite ubwoba abafite ubwoba nta wabaseka nuko bafite icyo batinya kumva yahohoterwa nta kintu mwasoreza Dr. Etienne Ndagijimana hanyuma padiri nagira ngo mbanze nanjye nifurize abanyarwanda muri rusange iminsi mikuru myiza waba ari umunsi mukuru wa Noheli kubayizihiza waba no gutangira umwaka mushya muhire w'2022 ndifuriza abanyarwanda ko bazagira umwaka bazagiramo ubuzima bwiza bazagiramo amahoro bazagiramo umutekano bazagiramo ibyishimo ariko ibyo kugira ngo bazabigereho na leta ibifitemo uruhare tukaba tubisaba kugira ngo yorohereze abanyarwanda bose kubona amahoro kubona umutekano no kugira amahirwe angana mu gihe hari ukosheje bakamubwira bati ariko hano wakosheje dore uko itegeko ribivuga ntibabone umuntu nka cyuma ahaye abaturage mikoro babwe bati tugiye gufata abapolisi 50 nimujye kumugota nk'aho cyuma afite ingabo iwe mu rugo ziza kurwanya abo bapolisi ibintu bakajya bagerageza no kugereranya imbaraga bakoresheje
bajya gufata abo baturage bakwiye kureba uko bakwigisha abaturage mbere yo kugira ngo babashyireho imbaraga z'umurengera kuko imbaraga z'umurengera ntabwo zubaka zirasenya aho kugira ngo zihe leta zihe zituma abaturage bagirira leta icyizere zituma abaturage ahubwo batakaza cya cyizere bari bafite muri leta leta rero ibyikwiye kubizirikana ikindi yenda twayisaba ni ukugira ngo ifungure urubuga rwa politike abantu bakore politike buryo ntizakomeza kujya yikanga abavuga ibibazo biriho kuko politike abanyepolitike ntabwo babereho kuvuga ibibazo gusa babereho no gutanga ibisubizo niba uvuze ikibazo bakubaze batese igisubizo urabona cyaba ikihe kandi ntikibe gusa kugitanga ahubwo gishyirwe no mu bikorwa aho kugira ngo bavuge ngo bagiye kugupfuka umunwa ikibazo kirahari niba umuntu agupfutse umunwa ni uko nawe azi ko ikibazo gihari kuki atakubaza ati wowe igisubizo ubona twa watanga ni ikihe kugira ngo dukemure icyo kibazo nkeka ko ariyo nzira yo kugira ngo abayobozi n'abaturage babane mu mahoro mu mutekano kandi bafatanye kubaka igihugu kuko igihugu ntabwo ari icy'abayobozi gusa igihugu ni icy'abaturage kandi abayobozi bava mu baturage icyo ni ihame tugomba kumenya kuryubahiriza kandi turishyize mu bikorwa rituma aho gusenya igihugu ahubwo turushaho kucyubaka murakoze rero naho nagira ngo nsoreze ya urakoze Dr. Etienne Ndagijimana Padre Thomas Nahimana dusoza uyu mwaka kugira ngo abantu bawusoze bumva batuje hari icyo wabwira navuga abakabi abagakoze ibishoboka kugira ngo uwo mutuzo w'abenegihugu wo guhungabana ubutumwa ntanga ku butegetsi bw'u Rwanda ndabuha Dr. Vincent Biruta kuko niwe wafashe umwanya wa perezida wa repubulika niwe ugaragara ahantu hose niwe ufata ibyemezo niwe ugenda ahantu hose ubutumwa namuha dore bamaze umwaka mu makinamico nabo bazi ko ari amakinamico bazi ko bafite ikibazo gikomeye mu butegetsi barashaka kwigundiriza ku myanya inzego zose zarahagaze nta bigikora ku buryo busanzwe nabifuriza ko umwaka utaha bashyira ibintu mu muco bakavuga ikibazo bafite mu butegetsi kandi bakareka kwibeshya ko bazacurika abanyarwanda bakabacuranura undi mwaka ukaza ni 2024 kagera ntabwo bizakunda ariko umbabareye nguce mu ijambo buriya niba nk'uko ubivuga koko ari ugaragara cyane ariko se bivuga ko ari ufite ububasha bw'ibingibi tuvuga bw'ibyemezo bikomeye muri politiki rero ugaragara cyane nyine abari nawe nyine ibyago kuko ni uzabazwa abatagaragara se n'indi uzababaza nyine ibyo bakora tuzi manipulation zibaho cyane cyane iyo abasirikare bakoresha abasivile ari abasirikare babagize ba nabi bakoresha abasivile ariko wafashe umwanya wicaye muri iyo ntebe ni we ubibazwa nyine buriya abategetsi b'abasivile ni bo bafite ijambo ku baturage buriya gitifu w'umurenge ntabwo bashobora gufata abaturage batamubwiye baramujyana ndetse ubu ngubu urwego bararumanuye cyane n'inyumba kumwe buriya abasirikare baje gutora abaturage ngo bajye no kubica babwira nyumba kumwe akaba ari ujya kubahamagara akabashorera nshaka kuvuga ko ari nawe uzababazwa mbere yo gutabera niko bigenda buriya rero uwitwa Vincent Biruta afite responsabilite ikomeye cyane kandi nacyo muzareba uko amateka azabigenza nibimara kugaragara ko perezida atarahari ibyemezo byose bikaba byarafashwe mu manyanga cyangwa se perezida akaba ataragifite umutwe wo gukora ibyo bintu niwe uzabibazwa byanze bikunze buriya rero bari abantu bari kwishyira mu kaga cyane bagashyiramo n'imiryango yabo kuko nibimara kugaragara ko ari amanyanga bakoresheje ntabwo amateka azabura kubibabaza wagira ngo ntibaze abari abategetsi n'ejo bundi ntitubyibuka ntiturabyibagirwa regime basimbuye guhera kuri conseil wa civile kugera mu rwego rwo hejuru bari hehe ubu ngubu bari hehe ninde ukiriho ugihagaze ukibaho none se bariya bo bibwira ko ijuru ryabateyeho ikimangu ku buryo bo bakwikorera amafuti yose bakica abantu bakarindagiza abantu abandi bakaburirwa irengero bakavuna abo bashaka abandi bakabatera ipasi ku bitsina bikazarangira gutyo ntawe bibajijwe ngiye rwose ubutumwa kera najyaga n'andi kankavuga ngo inama ngira perezida Paul Kagame inama namugira ibyo byarahindutse ntabwo nzongera kuvuga ubu ngubu ahubwo inama nagira Vincent Biruta nibasobanura ibintu uko bimeze bikure muri ariya makinamico abaturage basubirane uburenganzira bwabo urubuga rufungurwe babashe kwishyiraho ubutegetsi batoye nta yindi nzira ishoboka ndumva rwo ubutumwa nabaha nabo ubona makinamico bazayaguhamo nk'uko n'abandi bayaguyemo n'abana babo babigenderemo atari ibyo bikoze ariko niko amateka agenda hariya rero hari umukino rwose tudashobora gukomeza kwemera
ntago perezida wa repubulika ashobora kuzimira neza ngo akomeze abihemberwe imiryango ikomeze isahura ibintu by'igihugu abantu bicicikire nkaho ntacyabaye perezida ntabwo yemerewe kujya muri reka tujye ko atapfuye nk'uko njya mbivuga ntabwo yemerewe kujya muri vakansi y'imyaka ibiri ngo abantu bakomeze babeho nkaho ntacyabaye kandi abantu bari kwamburwa uburenganzira bwabo abantu bari gusengerwa abantu bari kugirirwa nabi nta ukigira uburenganzira mu gihugu ngo bagire ngo bizarangira gutyo bashatse uyu mwaka uje bakemura ibintu bagafungura urubuga nk'uko yiteretse nari kubivuga tukaganira kandi biracyashoboka naho nibatabikora nukomeza bafunga umutwe imitwe yabo nabo ishobora kuzagira ibibazo nk'uko n'abandi babigize kandi biraje ntibigitinze urakoze cyane ya ndagira ngo mbashimire abitabiriye mwese kuza kugira icyo mwavuga ku kibazo cyabajijwe n'umwe mu bakurikira gahunda z'ibiganiro byacu avuga ati hari benshi mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko impinduka bayirimo ariko nyine akaba yarabazaga ati igeze hehe mwakoze cyane mwarakoze rwose kwigomwa byinshi kugira ngo muze kuba mwasubiza nta nubwo ntekereza ko ari we wenyine ukibaza ndetse na padiri yabikomoje avuga ati icyo ni ikibazo buri wese yakabaye yibaza padiri Thomas Nahimana ni wowe perezida wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro wakoze rwose kuba wabaye mu bagize icyo bavuga kuri icyo kibazo basubiza uwakibajije hanyuma Dr. Etienne Ndagijimana uri mu bimena mu rugaga nyarwanda ruharanira impinduka alliance rwandaise pour le changement rwose turagira ngo tugushimire n'ubwa mbere twabanye nawe mu kiganiro nk'uku nguku ariko turizera yuko bizakomeza ukaza gutanga ibitekerezo hanyuma mu kiganiro nk'iki mu bandi batanze ibisubizo hakaba hari Madame Nadine Kasingi akaba ari presidente w'ishyaka Ishema hakaba kandi Dr. Emmanuel Mwiseneza akaba ari vice perezida w'ishyaka FDI inkingi ku badukurikiye rero tukaba twarakomeje kubabwira ko n'abandi bazaza igihe bazabibonera umwanya kugira ngo nabo bagire icyo bavuga kuri kiriya kibazo kuko ni buri wese ni buri organization ni buri shyaka ni buri mutwe wa politiki kuba wavuga aho ugeze iyo mpinduka kuko buri mutwe ubizi kurusha uko undi wese yaba abibona tubashimire cyane rero abakurikiye kino kiganiro dushimire cyane kwigomwa kw'abatumirwa baba bamaze kugira icyo bavuga haba kandi ndetse n'abazaza uretse ko n'abo twabanye nabo tubashimira yuko bazongera bakagaruka ku ngingo zinyuranye ibihe byiza rero kuri mwese naho ubutaha Yes.